Ahagaragara. Ubwo yari ifitiye ko yemwe muri aho. Yemwe ba hano muri aho, mukomere. Mwaramutse, mwaramutse girwa. Yamaye nka dasekuru kubitabira, wagira ngo uri mu kibindira. Hey. Ah, mwari waragwishiye noneho. Yewe ndakomeye, si biri kwemera hari mwaramutse. Makuru ki? Ni gaganje. Gasha. Hey, uranze ubaye umusazi, birarangiye. Ubusazi bwo yemwe ntabwo ubaye. Ese wavuga wavuze amafaranga ngo kugura umwambaro? Oya, amafaranga ndagabona kuko hari ikintu nanje ngize ico ntazi nese imbwira. Yase si ikikubagura ukugayisha abandi bagabo. Oya, abagabo byihorere. Genda. Oya. Genda, ugezemo ntabwo ari cyo. Wincurira ntabwo nese wabaye umugabo ryari? Ariko umuntu hari ejo bundi umuntu uzamutse arababwira ariko ngo- baguhaye isoko ry'ibibiri. Wibase urancurira urukunyigisha. Nagucira zuretse ngiye baguhaye isoko, wari umeze ute? Ese ubu koko ubu Hano ubonye urasize amatara, urasize ibiti. Kandi warabyaye. Si isoko baguhaye ry'iminsi ingahe? Ndamaze. Yego, Bikira Ahubwo Mariya. umva twivuganire. Tuvugane iki? Nzanye naryo nkubwire, naho kunjondora se ukunjondora wowe ntibakujondora. Soni. None ubonye umaze guhengeka ingofero, amapataro ntiwareba n'imikandara ziri kwera. Nese uretse iyi mari weho hari ikindi kintu kikuzamuye? Ugiye kuzapfa uri kuvunguka. Ntinshake nzavunguka. Wagira ngo ubaga mu mwobo ni Nzagwe inkono no ku y'Imana. gasi, ningwa ku gasi ntabwo uzaza guhamba ubundi nubwo twaturana, nubwo wanakira. Ubwo uri kunshakira iki? Nde nzi ico ndi kugushakira, watega amatwi nkakikubwira ukareka kunjondora. Uri kunjondora mugabo ujondora gundi. Dore rero défauts zanyu, umuntu arababwiza kandi umunsi bagupakiye bakaja kugufunga nibwo uzumva. Ejo bundi ntibari banjanye. Umva se, umva ibintu binzanye. Ndi kugira ngo umuntu mukuru umuntu ubona ko uzi no kwinjirira no kuganira, ndi kugira ngo utume ahantu. Ntume he? Hari umuhungu wanje urawigaga hanze yaraje, hari umukobwa rero ngo babanaga. Wa muhungu wawe hajya ni Samweli. Shamweli. Abonye ukuntu ihanganye. Yibuye warangije doctorat. Afite doctorat, ubu rero yavuyeyo. Uwo mubyeyi wo kuriha doctorat ye. Ubu yaje ashaka kugira ngo arongore uriya mukobwa Dutine. Ubwo rero Tine hano hepfo kwa mama Tine, kwa Jire, kwa Jire uno muhungu w'umukire hano hepfo, ntabwo umuzi Jire? Cyo ngaho rero. Barakundanaga. Mahame koko mwagiye murishima aho mushikiye. Oya, nje nta kibazo, nje Reba ukuntu umeze nk'umuhobobo wigereranye no kwa Ni njewe si abana bakundanye, nibo bikundaniye nje. Bana uzi ubwenge, wababwiye uti rero Umwana ntabwo ntagize, naramubujije rwose agerwa, naramubujije, ndamubwira nti Waramubujije si ubwo koko? Ii, ntako ntagize, mumaze kumubuza kandi by'abana Ntuma yo mubiki. kandi by'abana barakomeza bakurubana. Mahame mahame. Ubwo rero nje ndi kugira ngo ngutumeyo ngutumeyo ugende use kubaca hasi uri kubinja nanga mbese imbere nk'ugutumye wambwirire nanga genda uri nk'icitso mbese genda uri kubinja uramuhungu. Mubiki nyine, mbwira ndagenda ntende. Meze nkaho mbese uri kubabwira ko umuhungu wanje byanze bikunze bidasubirwaho agomba kurongora umukobwa wawe. Ubwo ni ukugerayo. Uragerayo weho use nungiriyeyo. Aha. Urukumva nk'umuntu twabanye, nk'umuntu twasangiye None ubusa. ko urugendo ari rurerure, itike? Itike. Nta gasurusi ndanywera mu nzu. Nuvayo ndakureba, nabwo nuvayo ukivayo ndakureba. Mahame mahame. Ndagusamuza, humura. Ntacu ubwo kanze nkugerere, none siko tutabanye nabi. Nasiko Gererayo, kuko ni ukuvuga ngo weho ngererayo aka kanya. Numara kugerayo, numara kuvugana nabo ibyo ngibyo, uzakomeza, kuko ni nawe uzamunsabira. Sawa rero. Ni wowe uzamunsabira. Ariko rero dore utangiye kugira abakwe n'abakazana. Urumva, wisubireho rwose uce. Wowe, imyenda zo ndazigura, ndazifite bati. Cyo vana ubwo buyungiro. Ndareba agakote. Ye. Ariko ntuje urantuka. Oya, genda, genda, genda. Dore ibituko, yego Bikira Mariya. Warakoze. Kankugerereyo mugihe kwa Jire. Ha! Kwa Jire, si kwa Jire, umuhungu wawe ko ariwe nari nshaka, si ubu namwigiriye kwa Jire. Ah, Jire si bazabe. Ah, reka nzengereyo. Komera. Muraho. Nyiyongeze neza we. Ndakubonye, urugwiro ruba rwinshi. Dama, amakuru? Ntinabakubuze bati. Iminsi myinshi. Naguswe najya kwiga hanze se? Wavuye ku ishuri ryari? Maze naho nk'ukwezi. Noneho hari igihe cyageze nahamagara sinzi umugore wari uri kunyitaba. Oya, nyine numva nimero yo mu Rwanda nayisize mu Rwanda, nyisigira mami, noneho iyo ngeze hanze bampindura indi nimero. Kandi uwo mugore yari ari kuje arambwira ngo mukiriya wacu, ngo umurongo muhamagaye urahuze. Urahuze? Iyi niko yambwiraga uwo mugore. Shaka, iyo nimero bari bafite ntabwo ari iyanjye pe, kuko iyanjye nayisigiye mama yari inariho. Uwo muntu ngo akubwira ngo iki? Nageraga aho nyine mpita mbyihorera byo kuguhamagara, avuga ati na n'ubundi numva ku ishuri nzaza kukureba. Ubu nanjye nabaye umwarimu pirimeri, uri kubona nsigaye ndambara ikoti. Harya ubu bahise bakohereza i Butare? Iyi. Ejo ndishe yanjye yarabimbwiye ngo wakoresha Butare, ndamuhaka. Nta n'ubundi. Ndavuga ngo waratsinze. Ibiganiro byinshi si ngombwa, kanda se ku ntego. Na n'ubundi amasaha yagiye, kuko ubu ngiye kureba hari abana nari ndi kwigisha mu rugo iwabo, ngiye kureba. Uri kukocinga abanyeshuri? Iyi. Sinumva usigaye uryoshye Ubu se? narakize, ntiwareba. Ndabura waranyishe, Mana yawe. None se? Sha, cyakoze meze neza mwo gakweto. Nawe ariko wambaye neza, wambaye ikote ryiza. Njye ni ibisanzwe, ariko katurase ku ntego. Si wowe urakomeza byo kurasa ku ntego y'ibiki? Reba narasutse meze Amaherena. neza cyane, nawe ndayambaye. Dore aka gakomo ni chéri wanjye wakanyambitse. Guraje ubwo. Nzongere Tuje. se kandi? Ngo ninde wakakwambitse? Damu, ahubwo nzi no kwihuta, fata hano nikomereze. Ese uragenda nta n'ikintu tuvuganye weho? Nyine rase ku ntego, ndi kwihuta. Ese ibyo bya chéri utangiye Ujya gute? kuzana, ko nari nzi ko ari njyewe uzaba we, ibyo bya chéri biturutse? Damu, uwa chéri wanjye. Wawe. Tina njyewe. Uzi ko no mu rugo babizi? Wenda wo ku ruhande utari njyewe. No mu rugo barabizi. Bazi iki? Hari umukobwa wo kwa Jire njye nzazana ukora ngo chéri, ngo bukoma uko cagagura. Yego. Ndikureba. Madamu Samuel waruzi, umva, hapana, njyewe Tina mfite boyfriend nkunda, yewe si no mu nzu aza gukora ubukwe. Uyu munsi ko mbereye mubi? Ahubwo Ariko buriya wanjye ahubwo mbereye mwiza, ariko wasanga ufite utajya akabazo, buriya urisubiraho nyuma. Akabazo k'iki? Aho ko genda wowe urabitekereza. Damu. Ushaka nimero zanje kuko urara umbwira. Nta kundi mukobwa mutereta nanjye. Ni weho, nta wundi, nta wundi. Genda ubitekerezeho, kandi ndabizi ko umugoroba uransubiza. Ahubwo Damu. Wasanga atagiye kunsubiza ingoro hatanda kumva. Chéri wanjye hari ahantu baguze isambu hano hashyashya, bari kubaka nyine, bari kubakira iwabo, ariko ho ntabwo imodoka ihagera. Hari aho uzi ko ntarahagera ngo uhanyereke? Chéri wawe, reka ibyo bya chéri wawe uri kuzana buri kanya, buri kanya. Chéri wawe kari njyewe, ko nta wundi. Yeee, imvura nanyibukije, chéri wanjye akeneye n'umuzamu umurindira imodoka. Umuzamu? Ntabwo wabishobora. Ushaka umuzamu? Ntabwo wabishobora. Ese wanje ko nta gipangu nzashyirayo umuzamu w'iki? Wenda ashaka umuzamu uzajya urinda imodoka ya chéri wanjye, ahubwo uri tayari we? Ibyo Ntabwo wabikora. aho ko mfungira neza ibyo bya chéri wawe uri kuzana. Ariko waje no gusara. Genda ubitekereze wowe, mukanyuma amagare vuba. Uyu mukobwa arambamufatira inshuti. Ateye ute nk'igisabo. Emwe ba hano, muri aho? Komera, komera. Amakuru ki? Iyi ni karibu, ni karibu. Muraho. Nimwe ba hano muraho. Mukomere. Makuru. Kirisitu yeza kuri. Kuri hano. Nsanzwe mba hano. Ruwa hano se? Yego. Ese wo wabaga he? Nabaga hano. Ngaho rero. None si no bari he? Mu rugo bariyo? Bagiye. Ayiwe data we. Bagiye. Bashaka cyane. Byihutirwa. Bagiye. Bagiye he? Bagiye gushyingura. Ndagwengeye. Kaguru. Hajya Kagurube. Kagurube nuwa hajya mupfanaga iki? Kuri amasenge. Kagurube namwibutsa sha wirahejuru mu mpinga. Ayi wowe yasandajwe n'iki? Bamugonze. Ni imodoka yamutubuye. Ayi wowe Kagurube igendere. Twateganaga amafuko kera rero buri uriya mugabo. Twasangiraga n'isiha. Wowe aragiye sha. None ubwo none ubwo nimba bagiye mwita baraza bakerewe ngaho rero. Zagaruke. Mbese ubu nabategereza se. Yewe. Ariko ni inkono iri kuzika igiye gushirira. Wabarinda si umbarindera utetse iki? Ni ifiriti. Yewe ubusaye kuko biri kose baranava gushingura hakiri kare. Ni mu kanya. Cunga rero ituma idakomera. Yewe. Ariko si cyangwa irasha nkajyayo. Mu kanya. Mu kanya. Ewe. Hecho. Kame bategerereje na hano. Uzanire intebe hanze. Uzanire intebe hanze. Nasi watetse ikindi cyo kuyirisha. Ntabwo nari nabiteka. Cyangwa byihorere. Ntacu nzategereza iby'ubutaha ubwo kanyende. Impamvu ngiye guca ku mangazini ubwo ejo nzagaruka kubareba cyangwa hari n'igihe nagaruka. Sawa rero. Umunsi mwiza. Umva se ariko ye mukuru. Umva ye. Nyamara iyo firiti.